Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imana ibahe umugisha. Ni ijambo ntari busobanure, mwagiyumvishe. Natumwe hano aya magambo ya Nehemiya yo kwatura ibyaha by'ubwoko bwacu. Amen. Ibyaha by'ubwoko, icyananiranye ni ukwatura, ariko Imana nta kizakora itabamenyesheje ngo muzamenye ko umuhanuzi yabaciyeho. Ikizashyika cyose muzamenya ko Imana yabatumyeho umuhanuzi. Haleluya, haleluya. Ngize iminsi ndi ku musitari kubw'ubu bwoko Imana yampaye, undebe uko umeze nuko ndesha nuko nsa, ariko Imana igira ubwenge. Iyo haza nk'uyu mugabo ubyibushe n'undi mugabo umusumba, abantu bari kureba uko ameze, bari kureba igihagararo, bakareba inda, bakareba nyine kujya abantu nyine baza bareba uko ntibamwumva. Ariko Imana yamitora ujya umuntu wese yocaho agaciro aba ariyo ikoresha ngo izokoza abanyabwenge isoni. Bwana asifiwe. Tuzamure Imana icyubahiro. Naje kugira ngo mbabwire aya magambo: twatura ibyaha twakoreye Imana, twanze Imana yacu. Turakeneye ngo ab'Imana ihaye izungurutsamo gutya, ntihaburamo nka babiri cyangwa umwe, uwo nguwo iratabara ubwoko tudashingiye kubwo gukiranirwa kwayo. Uwiteka umugambi yavuze azawugeraho. Haleluya, haleluya. Hariho abashasha wenda batanzi, ariko ngira ngo nta Munyamurenge utazi, nta. Munyamurenge utazi, keretse utazi usenga. Akarere kose, kaba ruguru, kaba ibi by'ikizungu, aba aho batataniye, aho ntaragera ni muri Amerika n'ahandi, ariko ahandi hose ntaho ntagize. Kandi ko ndagenda nsubiramo ubwo navuze kubwo kwinangira imitima, sifite uburenganzira bwo gushaka nk'abandi. Yarambwiye ngo iki nicyo naguhaye, uzibagirwa ibindi byose, aho nzagutuma niho uzaje. Sifite uburenganzira bwo kuvuga ngo naje ngende ku musozi nsengere urugo rwanje. Sifite uburenganzira, mfite umutwaro wansikamiye ku buryo ntibuka n'icyo kintu. Hanyuma wewe ukora icyo ushaka, ni umuvumo ukomeye. Haleluya, haleluya. Ndababwira umutwaro, simvuga ibintu byinshi kuko ni umutwaro muremure, nuvuga wenda nk'amasaha 4, ariko ndabihina mvuga intego cyane. Amen. Bwana sifiwe. Imana yankoreye umutwaro, iwunkorera ntazi uko biza bigenda, ntabyumva, ntarasenze cyane. N'iwacu ni abakatolike n'ubu. Amen. Kandi ndashima Imana kubwo abakatolike bagira discipline mu nzu y'Imana, ntibaza bahutera nk'abajya baza batambuka ku gatutu, umuntu umugabo agatambuka ku gatutu adafite n'ijambo ryo kuvuga. Muzi ko ubuyayu bubaho aha rero, uza utambuka hano ufite icyo ubwira abantu. Amen. Tugatambuke hano udafite ijambo. Abantu, umugabo agatambuka, umugore safunwe ufite abana n'umukazana agatambuka nta jambo afite hano ku gatuti. Ni nayo mpamvu kumenyera igihe cyose tuzagira ikibazo. Haleluya. Korega umutwaro, Imana yarantereninze. Amen. Kuntereninga ni nkaho nakuze, sinakura nk'abandi bana, nkura mbabaye, nkura n'agahinda. Mubo tuvukana, mvukana n'abana beza cyane. Hari uwo muzi, Pasiteri Kado muramuzi. Amen. Mu bana benshi tuvukana, aba ari je ugira ikibazo, naho Imana yari yarantunze agatoki. Amen. Yantunze agatoki mu bana tuvukana. Ndashima Imana ko Pasiteri Kado ari wuze ushyigikira no muri uno murimo. Imana izamugirire neza. Yamenye umutwaro Imana yampaza, nterura akanganiriza tugasenga. Naje kugenda hagoye akambwira ati ngusabiye umugisha mushiki wanje, ntiwankojeje isoni. Imana imuhe umugisha ahari. Amen. Impa umutwaro, kumva umutwaro w'Abanyamurenge, bamwe baza bibaza ati ese byaje gute? Hariho abagabo b'abazayifu, hariho abagabo banze Imana, hariho abagabo bo kutunaniza. Abo nibo bavuga ngo ese kariya gakobwa kicara kavuga kakavuga ngo Imana yavuze, ese Imana izivuga gute? Imana izivuga kubishaka. Amen. Ese byaje gute? Muri uko gukura mbabaye, Imana yari irantereninga. Ndashima Imana ko nagize ibibazo kuva ku ndi muto. Ndashima Imana kuko mba norohewe nk'abandi bakobwa, mba narapfumuye amatwi. Ntimurabona noneho ko basigaye bajana imigongo igera ahangaha, umuntu imbere ya sebukwe akama agenda ngo yamenye ikizungu, kirapfa kitabaye ikizungu, ni igishenzi. Iminwa yarashize, inzara ni nk'iza shitani za Yezebeli. Muzi umuntu watangiye gusongoza inzara? Yezebeli. Ngo mwamenye ikizungu. Ko murareba bano bagore bambaye ibitambaro, ko murabona batameze neza, mwageze mu kizungu. Kizungu kibangamira Imana. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Guhamagagwa, hari ahantu Imana izishaka ngo igucishe, hari aho Imana izigucisha ugasa n'ubabaye. Muri uko kubabara niho natangiye gusenga, nzi ngo ndiho ndasengera ibibazo. Kwiga narize, hariho abazi ngo sinize, narize ndarangiza, ndarangije amashuri, ariko Imana ntiyashaka ko nkoresha aya mashuri. Haleluya. Ngo mare kurangiza ndagaruka, nigiraga i Burundi, ndangije. Ndagaruka aho dutuye, aho hakurya mu baturanyi. Amen. Ndangije kwiga, nsanwa n'ikibazo. Bantabaje ngo hari ikibazo iwacu. Nsanga atari ikibazo, ahubwo ni Imana yari ikeneye ngo nze ntangire umuhamagaro. Haleluya! Mumbabarire, abantu bari kurogoya abantu nk'aba ngaba ba kera bari kuba bicaye hagiye, bakareka gukoroga abandi. Niba ari abapasiteri, bihangane, nta kundi. Ijambo ry'Imana iyo rije riza rishaka ngo ntihagire abakomeza gutambuka hano imbere. Nzovuga ndatinya n'umuntu n'umwe, kuko muri mwe ntawampamagaye. Nahamagawe n'Imana, nzavuga icyo ari cyo cyose. Haleluya! Amen. Inzazi ngo ni ikibazo kinzanye, ariko nsanga atari ikibazo, naho wari umugambi w'Imana kuvuga ngo nze. Nirataga amashuri, numva ko Pasiteri Kado ntiyize cyane ngo agere aho twifuzaga. Ndavuga ngo jewe nziga, kandi nari narize droit. Ndavuga ngo nzarenganura abakirisitu barenganye. Niga droit, ndavuga ngo nzicara muri biro maze ndenganura abakirisitu. Nicyo nari mfitiye agahayo, ariko Uwiteka yarazi ko nzagira agahayo ku mpagaze imbere yayo. Haleluya! Ndaza shitse, nsanga hari abakozi b'Imana. Umugabo witwa Ruvumera wo mu Minembwe, wo mu Muzinda, muramuzi bamwe, niwe muri abo bari baje Pasiteri Kado yazanye mu rugo gusenga. Yandambitseho ibiganza, aravuga ngo: "Mama, ntabwo icyifuzo cyakuzanye si cyo cyakuzanye, ahubwo Imana yakuzanye kugira ngo utangire umurimo w'Imana." Sinamwumvaga, naravuze ati: "Niba abaporo bazapfa kwerekwa gusa tudafite umurongo, naho Imana yanzanye ngo mare." Ndatuza, icyari kinzanye kirakemuka. Ndavuga nti: "Reka nsubire i Burundi, nzoje neza gushaka akazi, hanyuma ndenganura abakristo." Naho Imana yari ifite undi mugambi. Kwa kundi mpaye nitegura gusubirayo, nama ngwara ingwara itaboneka kwa muganga, ngwara inkoni y'Imana, kuko ni kenshi Imana yavugaga ngo tuziga kwa kundi bandi baza biga, ngo numara uje muri biro. Nkabyumva, ntukazowumva n'ubuhanuzi ubwo ari bwo bwose. Abantu bari mu kuvuga ngo Imana yavuze itavuze. Murabizi ko abantu bari mu kubeshyera Imana. Nkavuga ngo aba ni babandi. Ariko ndashima Imana, muri uko gukubitwa inkoni n'Imana niho nabonye ko Imana ifite imbaraga kuri buri muntu wese. Ibitekerezo nari mfite byo gusubira i Burundi byarashize. Ndagwara, umwaka urashira ndi mu nzu, bakaja kwa muganga bagapima ibipimo byose, babura indwara. Pasiteri Kada akazana abayumbe, akavuga ngo: "Mushiki wawe ntagwaye, ahubwo we agwaye kwinangira." Kavuga ati: "Se ngo akore umurimo w'Imana?" Nkavuga ngo: "Akore umurimo w'Imana." Sinigeze nkora ikiyumbe pi. Amen. Kandi kujyaga Imana ikunda abaturika, murabizi ba mama Ndomitira ntiyabasanze ari abaturika. Haleluya! Aho sinabyumvaga, ariko ndashima Imana, muri uko gukubitwa inkoni narize amashuri. Imana incisha mu ishuri rikomeye ryo kurwara, abantu bararuha banyibaza. Kandi sinari mfite imyaka myinshi yo kuvuga ngo ndahita mvuga ngo iki navuze ngo ntagikoreka. Nta jambo nari mfite. Haleluya! Muri uko guca mu ishuri, Imana yambagiye neza, irankaranga, irankaranga. Ndibuka Pasiteri Vumera yagize nk'umwaka ari ku musitari, ngo amara Imana iramutuma aho yari ari ku musitari, aragaruka, aravuga ngo: "Uyu mwana Imana yambwiye ngo mutware ku musitari, kandi ku musitari ntihakirire, kandi ibyiwe byose niho biri buhushuke." Agira ikiyo cyiza. Amen. Arantwara, kuko nari mfite icyifuzo cyo gukira, ngize iminsi ngwaye. Turagenda mu Mutara, ku mukobwa witwa Alice w'Abakonyine, Abanyagatare hariho abamuzi hano. Yari afite igiterane iwabo. Noneho Pasiteri Ruvumera arantwara, ijwi ryamubwiye ngo ningenda ku giterane niho nkirira. Twaragiye ku giterane, mfite ukuntu Imana yampaye kunezerwa nkarira. Ariko abasepake bazamera neza, bazarira Imana. Uko hariho abagabo baracarira Imana yine. Hariho abagabo bakirira Imana, hariho ababyeyi bakirira Imana. Musigaye murira kuja hanze, kandi hanze hazaba imbwa n'abaruzi. Tasuka tusabana, nimugende muzabona hanze, muzohabona. Keretse umuntu ufite Imana azabona Imana, kuko umuntu ugendana Imana aho ariho hose azagaragara. Imana iziremera muri we, ahashyitse akahatsikamira. Ariko ugenda udafite Imana uzabona hanze, uzahabona. Ugasanga umugabo w'umusaza wamenye Imana, wabonye igihugu, wabonye Imana ikora, akamabesha, akamagenda akabesha dosi igera hariya ngo agiye hanze. Umukristo akarutisha ijuru hanze huzuye abadayimoni na za korona, niho zituruka, niho zikorewe. Imana itubabarire. Nshetse nakundaga kurira cyane. Hariho abanzi hano nageza mfatwa no kurira nkarira. Izo mbaraga muri icyo giterane mbuwo kurira nyobera abantu. Abantu bararuha baratangira kunsengera, bansengera akaba ariho ndira cyane. Imbaraga zirandenga. Amen. Imana iza gutuma umugande wari uvuye hano, umugande, haza umunyarwanda kumusobanurira.